Ako Fani, bimeze bite? Ni sawa. None se kumva ngo wa mu brother wacu Tigo ngo yateye inda, kuko ibyo bintu urabizi? Tigatera inda? Aha. Njye Yaranyobeye. ntabwo mbizi. Reka tumuhamagare tumubaze. We Tigo, Tigo! Karame! Van si umuhungu. Tigo, ngwino umbwire, ngwino umbwire, ngwino umbwire. Bose mutangire mumbwire ibyo bintu, mumamagare bite se? Umva, hari ikintu ndi kwibaza. Mbwira se, kijyanye na Fibi se? Ah, nta bya Fibi, ariko ubundi igihe cyose uzahora kuri Fibi. Umva, ngo wateye inda ariko. Eh, muri kuvuga ko agakobwa ko mu Biryogo? Ko Mana nyagasani. Nagacometse inda nyine. Wateye Ndakina inda se? uko ungana uku? Njyewe? Umva, ubundi kuki ushaka kuba indaya? Nyine cyagiye mwansigiye igipangu, kaje hano nkagaburira akabenzi, nkaha ibintu bya yahurute, ijambo ryose nakabwiraga karavugaga ngo yego. Niyo Ngo mpamvu yego. twaje tukabibura, naho wari wabihaye uwo ushaka gutera inda. Ako se muri ubu ngo twabuze? Usigaye uri indaya wa muhungu. Avana ngo ababyeyi be nibaneze ingaro. Ababyeyi be Niteguye n'akazi kurwana. kawe. Niteguye Bazagutwara. kurwana wana. Nibagufunga. Ako se mbwira, akantu kaje kishoye mba ndayigakocoye, ndakina se? Umva, njyewe n'ubu ngubu umujinya ubunyishe, kuko ibaze nkanjye nka brother Ariko wawe njyewe mukuru nkaba naratera inda, wowe ukaba uri muri ibyo. Umva, mama, papa na mama bazajya kuva Amerika, umwana yarakuze. Kwanza dushobora no kumuhacyara imuzi. Njye namusezeranyije amagambo abiri, ewana njye nawe yigakocoye, reka. Ibyo se ko ari iby'iwacu, ibyo wowe ufite iki? Wowe ufite Ako se reka nkwibwire, Jackson, agakobwa nagatenda, nta n'ibintu byo gusubiraho, ndanigendera. Baba we, dore ngo turagusha ishyano. Ngaho genda. Ngaho genda. Oya mama, njye nzahaba. Umuhungu wa Hano hirya se? Tugende tumwereke. Niko koko, maze iminsi mbibona, mwa mukobwa we, maze iminsi mbibona. Nibyo. Ibi bintu nibyo. Tugende tumukwereke. Muramuzi? Turamuzi, turi hariya. Muramunyereka? Eh, bajyaga bagendana nimugoroba, ndabizi njyewe. Sinabikubajije, waranshubije. Ntabwo nabikubajije, waranshubije se? Nibyo se? Nibyo? Kuki utari warabimbwiye? Mama, mbabarira. Oya, tugende ujye kumureba. Tugende ndamumwereka. Mukiri nibyo mwakoze, murabizi. Niho. Aba bantu ko baduteye ni ibiki? Ni hano, ni aha ngaha. Aba bantu n'ibikoni n'ibiki byose. Muri aho neza? Muri aho. Kubasuhuza ni mubwe. Tigo ni uwuhe muri mwe? Tigo ni uwuhe muri mwe? Niwe nshaka. Tigo se yakoze iki? Oya, ni mumbwire. Nyine yakoze iki? Yakoze iki? Mumuzane turabibabwira. Muzane Tigo. Mubanze mumuzane. We Tigo! Ako se izo rwaserera, eh. N'ubu ntabwo. Nawe ntabwo. Arendasi. Nese Tigo, wagize ibiki? Nta soni. Si ko mbona duteye baje kuduha Ariko uko ndeba uyu mumama ari kumwe n'uyu mukobwa, si wase ari wande wateye inda? Kandi nkubwira wa muhungu. N'uyu Tigo. N'uyu Tigo hagarara ahangaha. Umva mama, reka twumvikane. Oya, oya, wiza cyo kumbwira. Umva se, reka njye ndababwira mfukamye, njye ndababwira mfukamye. Wamubonye? Aka gakobwa kanyu karaje kuya. N'uyu nguyu. Mureke twumvikane, dusobanure uko Reka njye byagenze. mbasobanure ukuntu byagenze. Ngaho vuga ibyo uvuga. Agakobwa karaje gafite inzara nk'uyu muntu umaze imyaka 10 atarya, kari gafite ubwuzu kanagira rwose impuhwe, kaje hano karanshuka. Nari mfite ibintu bimeze nk'aya ndirimbo ya Bruce Melody namwe mutayobewe, ndangije nkatera inda. Ariko mama, ndamutse nikabyara umuhungu, Oya, Winyegera. nabyara umuhungu Ariko ubundi wigize hano wowe Reka uragaba. mbisobanure. Murabizi ko hano mu rugo turi abakire. Nabyara umuhungu nzamara limuzine n'imodoka n'inzu, nabyara umukobwa ni ukumuha mituweli n'inzu. Mama, gusa inda n'inkono. Fasha ubu iyi nzu wayiharamo, nashaka azamutere n'indi, ubwo si byo ni impamvu. Ubu ngubu Uzayimuha? Mva mama, rwose njye nzayimuha rwose, ahubwo mundindire Nose umutekano. njyewe uzangurira umubindi se? Umva namwe rwose, ahubwo mundindire umutekano. Aha hose, aha hose n'ahawe. Ubu muzanye umukobwa wanyu ngo mudutwarire ibyacu bwa. Umva. Ayasha, ntabwo naho iki gipangu mva mubwire. Gusa mama, Nakasike, umva. Oya rwose. Ariko reba, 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 yaba, yaba. Ako nta kundi byagera. Umva, tubwira ukuntu ugiye kugaba ibintu byacu byose, ngo ni hejuru y'uko wateye inda. Ako se ubundi ibintu byose wumva bavuga aba ari ukuri? Nitumara yegereje igihe cyo kubyara, ni ukumuha agakoni kamwe mw'izi nzu, ibizu byose papa Ariko yubatse. urabona bari abasaza be boroshye, urabibona? Se ibonsori. Umva nkubwira, ahubwo na bounce twari twaramuhaye tugiye kuri kwambura, tugiye kuri kwambura kuko ufite ubwirasi. Ngo iki ngo uratanga iki? Tugende ahubwo tugiye guhamagara ababyeyi noneho twumve ibyabo. Mubwire ibyakubayeho byose.